Ntugire ikibazo, niba ari amakariso gusa nyine. Hari umugore wari mbona ashaka kuyipima mu nzu. Uvuze ngo nguki? Ngo umugore. Umugore washatse kwipima? Umugore. Ah, yes. Ba baturage banjye bongeye barwanya, ariko ku Mana yanjye, abayobozi twaragoye muri ino minsi pe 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 pe. Bari kurwana se? Reka nze magere ndebe ko nabakiranura. None se ko aricyo mwadutoreye? Reka magere rwose, nta kibazo. Yego. Reka magere nze mbikiranure. Kuyobora muri ino minsi reka ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye rwose. Ndimo nacisha amaseka. Uba uranzi sha, uba uranzi. Have. Wa mugabo uri mu biki? Ariko aba bagabo bo muri ino minsi, mwe bari bampamagare muri kurwana muri uru rugo mw'iki gitondo, ntibahanyweye. Aba ni ba bagabo babyukira mu tubari bagasinda, bakagenda barwana Mwana n'umugore. ari kumbaza amakashu nge. Oya, have. Cyangwa wasinze sha? Wasinze, wasinze. Uri kumurengera. Eh? Niko. Kumurengera, muhereke sha. Oya, buretse. Ah, ibi ni ikira. Ako jya umenya ko ndi umuyobozi, cyangwa nawe wari wambuwe? Yari umuyobozi. Reba hano, reba hano. Akaza muri Reba hano wawe umunsi. Eh, ni mudugudu. Umugabo amaguru. Ibi ni iki? Ariko se mama, iki gitondo k'umukarama yo ndaje. Ikibazo cyawe ngiye kukigaho, ngiye kukiga ku mudugudu wanjye. Urananiranye. Usigira ibintu mu nzu. Urananiranye warangiza ukambwira rwose. ngo abandi bagore ngo kwigera imyenda yanjye wowe. Telefone mu kanya bampamagara, mu kanya bampamagara. Nzashyiremo abanyaruno b'amanywa se? Nzashyiramo umunyaruno Uyu nguyu w'amanywa. yarageze ni uyu nguyu yaraje yigira ikwaca ngo amaze kurengwa ko. Si umugore wawe se? Ni umugore ni umuko ari icyo ubu ngubu wambwira ko Ari umugore. None Ntabwo arakugaruka neza akaturuva. Ntabwo bivuga. Haje undi muntu ngo muri undi muntu urwaje yarakwiye kuza kuko ntiyari ahari. None se yaza akamenyera n'ibyanjye Nuza yasize mu byaho rugo rwanjye? wagiye uyu ugenda Cyangwa ugira ngo ayo mahabara mwirirwana hari umuntu yaza hano ko mubaho muri abajura, ari wowe ari nabo? Urumva Nta nose kaza wataye n'ugomba gutoragura nini. Kuwa kabiri. Toragura si iki? Kuwa kabiri ndabashaka mu nama yanjye yo mu mudugudu, ndabashaka Ibyo nabitse mu nama iwanjye y'umudugudu. Ndabashakamo ibintu byo guhora mushwana, mushwana, Ese mushwana. nshaka ko yongera kumbaza. Maze kubirambirwa. Njye ntabwo umva mu Mwicara, telefone ndagira ngo ikampamagara. umudugudu ngize n'amahirwe ndakubona, urumva ngize kukugezaho kino kirego cy'uyu muntu. Urumva si ukunsahura gusa, ahubwo uri kuza kumbaza ibintu nkanyibuka neza, kandi urabizi ko wanjye ni Nyabagendwa, ni umukerarugendo, ngira abantu benshi. Niba haraje bakayigera none bari kumbaza ngo amakariso. Ariko bigera amakariso yanjye nkandi bahaza nkandi. Ntabwo byoroshye. Mumbabare, mumbarize impamvu. Gusa Mubaze. Gusa ndashaka ko tuza kubireba tukabishyira ku murongo by'ayo makariso. Ariko ubundi usigaye Tuza kureba ibyo bintu. Usigaye unywa iki? Sigaye nk'iki? Siko nta n'isoni. Uko mu bantu. Ubu ni uko umunyije nari ngiye Oya, kumumena. kurwana ntabwo ari byiza Nijya rwose. kumumena kurasha. Ntabwo ari byiza. Urukundo. Ahubwo ndashaka njyewe kubunga. Bashaka twunga. Kubunga. Ejo bundi ntabwo twari twabigiyemo turi ku noneho nzi ngo muhendahende mutwereke ko aho uri hose twe tubatwara gake. Ahita azanamo ibintu ngo makasage wagira ngo sinari nanamuguriye se ugira ngo. Bo hari Aba yaguze nk'inshingano zose, wagira ngo yaguze kubw'izindi. Icyo mbasaba ni ukumvikana. Ubundi tutari imbwa kongera imbwa gushwana. imbwa Namwe z'umugabo sinongere nicyo kumva. kiziranga. Wamwumvise? Ntiwazicuza. Nta Ese kandi, oya kandi. Oya kandi, ariko ujye ubara Ari byiza nk'abagabo bose. Ujye umera nk'umugabo rwose, ujye umera nk'umugabo. Kandi ubu namutikura njyewe nkahita ndarahari. Oya, have, have. No. Have, have, have. Buriya ni uko umunyije bamukojeje menshi eshatu zuzuye. Kuvuga ngo hari ibyo muba mukeneye gukora. Ibihe se? Ikintu mugomba gukora ni ukunga ubumwe. Ubu ni bwo bumwe. Ubu se uriya mwana Teta, Reka nze- uburere mumuhaye ni ubuhe? Reka nze. Mumuhaye ubuhe burere? Reka nze njye kuzana telefone, noneho mpita nzana, noneho kankundiye nzana n'uwa kabiri, njyewe musigara n'ibyanyu, musigara mubyumvikana, ndanigendeye. Pfa kutongera kurwana n'umugore gusa, ntongera kubyumva. Uriya mugabo wawe n'intambara yanyu nzabimwe muri uyu mudugudu. Uriya mugabo wanjye rero impande zose ahora ananira, wagira ngo ahari simbi. None kumubaza imyambaro nashyize mu nzu yanjye, narangiza ambwira ngo abandi bagore ngo baraje ngo yabonye bayingira ko. Ngo batangiye. Ibyo. Ibyo nabyo ariko ntabwo ako kantu ntabwo aba ari sawa. Mu rugo rwanjye. Ariko urumva mujye umenya ko mukujije, urabona Teta amaze kuba inkumi. None se kuba Teta amaze kuba inkumi bisobanuye ngo nemere ya mugabo yirwa yikora ibintu byose ashaka, noneho agera no mu bintu byanjye abinsuzuguriremo? Oya, icyo ngicyo nacyo wenda ni ku ruhande rwawe, nzabicaza njye mbaganirize cyangwa mbashyire mu nteko y'umudugudu, noneho turebe nimba ikibazo ari umugore cyangwa ari umugabo. Noneho ibyo nibimara gukemuka, tayari muzongere mubane neza. Ese uri Cyangwa nawe uri cyangwa nawe hari gutekereza? ukuntu ugenda ujya gutya ku ruhande, ugasanga wenda bibonye nabi, nawe agahita umwe aca gutya, undi agaca gutya. Ese kuri gutekereza kuganira kugira ngo nibwo bwa mbere azaba aganiriwe, cyangwa se ni kwa kundi ntawe uhana uwahanutse n'ubundi? Ubwo yarananiranye se? None yarashobotse ku rwego yifata akavuga ngo umugore we w'isezerano, ngo undi mugore ngo yaje kwegera amakariso yanjye. Buriya ashaka no kubikubwira kugira arebe uburakari bwawe, arebe ko wanahindutse. Ntabyo arebamo, ndabizi yuko nta kintu cye kizima pe. Ahubwo nawe mpa amahoro, kuko n'ubundi ubu aka kanya ibyo ndimo bisa naho bihagije. Rero nawe mu cyubahiro ugomba nk'umuyobozi, nyemerera umpe amahoro, ndeke mbanze ntuze. Niwumva ushaka kutuganiriza, uzabikore mu gihe kitari iki, kuko nawe nukomeza kumbwira ukuntu uriya mugabo iki n'iki n'iki, nawe.